Ireka nongere mbasuze kandi ngomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV show ni TIG tura muzike nkushimire we wamaze gukanda subscribe na utrayikanda cyangwa ari bwo bwa mbere ubanya natwe nkusabe urebe munsi y'inkuru ahantu handitse subscribe ukandemo kugira ngo bijye bigufasha kumenya ko twaprodinze uze wumve byinshi biba abigiye bitandukanye nshimire umuntu wese ukanda like ku nkuru tubagezaho nshimire umuntu wese utanga ibitekerezo ku nkuru tubagezaho nshimire umuntu wese sharing inkuru tubagezaho mu magurupe agiye atandukanye womeze neza ukomeze gushimira Imana kandi nawe utameze neza ukomeze kwisenga wizeye ibintu biraza kuba abigenda abicamo tujye kuba tuganira ku mukino wa ekipe ya APRFC ndetse na Rayon Sports no mukino uzaba ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatatu 2023 2024 iyi shampiyona y'u Rwanda izegukanwa anande ahanga mvuze ko APRFC yamaze kuba yegukana igikombe ntabwo naba nciye inka amabere ubwo mbaye nciye inka amabere muri comment mwagira gutya amukanyomoza uyu ni umukino navuga ko ari imboneka rimwe ni umukino uhatsi yindi ni umukino ukunzwe mu gihugu cy'u Rwanda ahaba mu baturage batuye mu Rwanda ndetse n'aba diaspora muri rusange ni umwe mu mikino uba rwose ukavugisha imbaga anyamwishe turabizi neza ko ekipe ya APRFC ndetse na Rayon Sports niyo me ekipe ya mbere afite abafana mu gihugu cy'u Rwanda muri rusange tujye kuba tuganira kuri uyu mukino turebe impinduka azije kuba kuri uyu mukino kugira ngo muzimenye murabizi neza ko Uwezo TV show tuba turapudeti duhita tubagezaho amakuru abagezweho gatanu kuri gatanu izo mpinduka ndaje ngende nzibahereza ariko ndagira ngo tubanze turebere hamwe bimwe mu bigenda abiranga uyu mukino hari byinshi bituma uryoha impamvu uyu mukino uryoha nyine nababwiye ko aya makipe yombi afite abafana nta wamenya ngo ekipe ifite abafana benshi ni iyihe ariko uwitwa Colonel Richard Karasira yavuze ko ekipe ya APRFC ariyo ifite abafana benshi kurusha ekipe ya Rayon Sports mpamya nashidikanya ko uyu mukino ushobora kuzaba uca impaka kuko tuzaba tubona aho abareyo bicaye tubona naho abafana b'igikona bicaye ku buryo umuntu ashobora gukora icyo bita kugereranya akaba yavuga ati nyamara iyi ekipe iyoboye indi mu bafana tuzabireba neza cyane kuri uyu wa gatandatu kuri Kigali IPRE Stadium tugiye kureba imwe mu mikino itanu iheruka guhuza ama ekipe navuga ko ekipe ya Rayon Sports ifitemo good performance kubera ko ku itariki 17 z'ukwezi kwa 12 2022 aya ma ekipe yaracakiranye ekipe ya APRFC itsinda Rayon Sports igitego kimwe ku busa ku itariki 12 z'ukwezi kwa 2 2023 ekipe ya Rayon Sports yaracakiranye na ekipe ya APRFC Rayon Sports ibasha gutsinda APRFC igitego kimwe ku busa ku itariki 6 z'ukwezi kwa 6 2023 hari mu irushanwa rya Super Cup kuri finali ekipe ya Rayon Sports kubabyibuka neza yatsinze APRFC igitego kimwe ku busa ku itariki 12 z'ukwezi kwa 8 2023 ekipe ya Rayon Sports yongeye gucakirana na ekipe ya APRFC kuri Super Cup ekipe ya Rayon Sports ibasha gutsinda APRFC ibitego 3 ku busa ku itariki 29 z'ukwezi kwa 10 2023 ama ekipe yombi yongeye gucakirana anganya ubusa ku busa bisobanuye iki kugeza sahingi mu mikino 5 iheruka ekipe ya Rayon Sports ifite minsinzi 6 APRFC ifite minsinzi imwe zanganyije umukino umwe urumva ko uyu mukino uzaba ukomeye cyane no mukino uzaba ekipe ya Rayon Sports iri kuvuga itireka dushakisha uburyo dutsinda APRFC dukore rikodi cyangwa se dukureho agahigo APRFC yari imaze kugeza mu murabizi ko APRFC imaze gukina Jurune 23 nta mukino n'umwe iratsindwa icyakora imaze kunganya imikino 7 indi yarayitsinze Rayon Sports izazivuga iti reka dushakisha uburyo dutsinda APRFC kugira ngo byibuza tube duhagaritse agahigo kayo APRFC nayo izazivuga iti reka dushakisha uburyo dutsinda Rayon Sports kugira ngo idakomeza kudusuzugura kuko twitegereje imikino ibaye 4 ekipe ya APRFC itabasha gutsinda
Rayon Sports nkuko nagiye mbibabwira nababwiye imikino itanu iheruka guza ama equipe. Niba imikino igeze kuri ine equipe ya APRFC itarabashije gutsinda equipe ya Rayon Sports. Rayon Sports yatsinzemo imikino itatu ndetse zinganya umwe muri iyo mikino ine ikurikiranye. Murumva ko ari ibintu ubikomeye cyane. Niyo mpamvu uyu mukino kuri wa gatandatu uraza kuba ushyushye. Ubwo ndi kugenda nshaka kubabwira impinduka zije kuba ziba kuri uyu mukino, ariko ndazibagezaho nubwo nibi ngibi ndi kubabwira. Nzi neza ko ari iby'ingenzi. Hari benshi baba bibaza bati ese mwokabyaramwe uyu mukino kugira ngo turebe turasabwa iki. Mpamya nashidikanya ko abenshi bazi uko ibiciro bihagaze. Yewe abenshi bamaze kuba banagura tike, ariko tuba tugomba kugenda tubisubiramo. Ahasanzwe ni 5,000 mu gihe umunsi w'umukino utaragera. Mu gihe umunsi w'umukino waba wageze ni inote ya 7. Ahasakaye ni 7,000, noneho ku munsi w'umukino ni 10,000. VIP ni 20,000, noneho ku munsi w'umukino ni 30,000. VVIP ni 50,000, no ku munsi w'umukino ni 50,000. Ushaka kugura tike urakanda akanyenyeri 9 3 9 urwego, ubundi ukurikize amabwiriza wigurire etike kabisa, kugira ngo kuri uyu wa gatandatu ube uri kuri Kigali Pele Stadium wirebera APRFC ndetse na ekipe ya Rayon Sports. Impinduka kuri uyu umukino ni ukuvuga ngo uyu mukino abenshi bari bazi ko uzaba ku isaha ya 12 z'umugoroba, ariko isaha ije kuba ihinduka umukino uzaba ku isaha ya 9 azuzuye. Ni ibintu byiza cyane. Nshimira uwitwa Kazungu Kereva, rwose kare mu rukiko rw'imikino nibo baje kugira bati ni gute Ferwafa ifata umukino nk'uyu uri muri weekend ikawushyira ku isaha ya 12, kandi izi neza ko mu ntara hari abantu baba bakeneye kureba iyi derby kandi bakaza gutaha. Ni ibintu biba bikomeye cyane koko. Urabona nk'uyu mukino niba bawushyize ku isi ya 12 kandi ari muri weekend, tuzi neza ko abantu benshi muri weekend baba babonye ikiruhuko, bityo umukino wakagombye kuba 9 kugira ngo abenshi bazaze bawurebe noneho bahite basubira mu ntara. Rwose ibintu byaje kuba abihinduka neza cyane. Mpamya nashidikanya ko hari nk'abantu batari bafite gahunda yo kuzareba uyu mukino, ariko kubwo kuba ushyizwe ku isaha ya 9 bakaba bahise bafata ta decisioni yo kuzaza kwirebera umukino uzahuza APRFC ndetse na Rayon Sports muri irusange. Urumva ko umukino gushyirwa 9 rwose ni ibintu biryoshye cyane, nanjye ndabyishimiye cyane, kuko burya kujya kureba umukino wa 12 umukino akenshi urangira 2 kugira ngo uzabone imoti gutaha na gutega imodoka n'iki muri Kigali mwabantu mwe, ntabwo biba byoroshye, biba ari ibintu bikomeye cyane. Dushimire kabisa Ferwafa uburyo ije kuba ikora ibi bintu neza cyane, umukino ugashyirwa ku isaha ya 9 kuri uyu wa gatandatu. Umuntu ufana ekipe ya APRFC guratike, umuntu ufana ekipe ya Rayon Sports guratike, kugira ngo kuwa gatandatu duhurire mwapere tujye kureba ibirori iby'imboneka rimwe muri irusange. Ni umukino Rayon Sports izashakisha uburyo itsinda, ivuga iti reka dushaka uburyo dutsinda APRFC, dushaka uburyo tuzatwara igikombe cy'amahoro, noneho umwaka w'2023-2024 tube tusoje duhagaze neza cyane. Ni bimwe mu byo ekipe ya Rayon Sports yifuza, mu gihe APRFC nayo yifuza gutwara igikombe nta mukino n'umwe itsinzwe. Byose tuzakomeza kugenda tubireba. Wicyo usabwa na kindi kanda subscribe kuri YouTube channel ya Uwezo TV Show. Ubundi wowe ushaka gushyigikira YouTube channel ya Uwezo TV Show ushobora gukanda akanyenyeri ngiyo code kuri screen, kubera ko turi gupanga gahunda yo gushakisha uburyo twajya tubagezaho amakuru y'imikino mu buryo bwa video. Yewe tukaba twajya tunabagezaho imwe mu mikino ikinirwa hano mu Rwanda. Ni TIG tura muzike, ndabakunda cyane. Amakuru nk'aya yo tuzakomeza kugenda tuyabahereza umunsi ikuwuni.